Babyeyi bavandimwe inshuti z'Imana, nimuhumure turi mu biganza by'Imana. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho kuri wa gatatu tariki ya 27 Ugushyingo 2019. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cya Daniyeli, umutwe wa 5, umurongo wa 1 kugeza ku wa 6, uwa 13 kugeza ku wa 14, uwa 16 kugeza ku wa 17, uwa 23 kugeza ku wa 28. Ivanjili ni yanditswe na Luka, umutwe wa 21, umurongo wa 12 kugeza ku wa 19. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu abwira abigishwa be iby'ihindukira rye. Arababwira ati: bazabafata, babatoteze, babace mu masengero, babarohe mu buroko. Bazabajyana imbere y'abami n'abatware, babaziza izina ryanjye. Ibyo bizatuma mumbera abagabo. Muzirinde guhagarika umutima, mwibaza uko muziregura, kuko ubwanjye nzabaha imvugo n'ubuhanga abanzi banyu batazashobora kurwanya cyangwa kuvuguruza. Ndetse muzatangwa n'ababyeyi, n'abo muva indimwe, na bene wanyu, n'inshuti zanyu, bazicisha benshi muri mwe, kandi muzangwa na bose muzira izina ryanjye. Nyamara mumenye ko nta gasatsi na kamwe ku mutwe wanyu kazagira icyo kaba. Mu bwiyumanganye bwanyu niho muzarokora ubuzima bwanyu. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Mu kuzirikana ku masomo matagatifu y'uyu munsi, turazirikana ku ngingo igira iti: turi mu biganza by'Imana. Mu isomo twazirikanye ryo mu gitabo cya Daniyeli, turumva umwami Balitazari agwa muri cya cyaha cya Sakirego twavuzeho birambuye ku wa 6 w'icyumweru gishize. Balitazari nyuma y'uko se asahuye ibikoresho bitagatifu mu ngoro ya Yerusalemu, we atangiye kubihumanya mu mihango yo kuyoboka ibigirwamana. Iki cyaha cya Sakirego, gucumurira, kwandavuza ibintu bitagatifu, ni nko gukora Imana mu jisho. Imana nibwo ihise ibangura ikiganza cyayo mu mvugo y'amarenga. Imana ikoresheje Daniyeli uza gusobanura uyu mwami iki cyaha n'ingaruka zacyo. Uyu mwami wirase ku Mana akayikora mu jisho, akayihenuraho. Imana imweretse ko imufite mu kiganza. Iti: mwami, wapimwe ku munzani, uburemere bwawe bugaragara ko udashyitse. Igihugu cyawe kigiye guhabwa abandi. Mu yandi magambo, ingoma yawe irarangiye. Tujye twirinda kuba yambwa yimye uwayihaye. Imana iratuzi kandi iradusobanukiwe, nta na kimwe kiyisoba mu buzima bwacu. Nibyo Yezu mu Ivanjili atwibutsa kudacika intege mbere y'abagira nabi bazadutoteza, bakaturenganya, bakanadufunga. Ariko kwiregura, kurenganurwa ni Yezu uzabitanga, kuko nta na kimwe kimusoba, kuva ku rwara rw'ino kugera ku musatsi. Umusatsi ntubarika kuko ni twinshi cyane. Bishatse gutwereka ko Nyagasani yita no kubyo twashyize mu dukubo. Ibyo tutahaye agaciro, Nyagasani we ababireba. Imana iduha ikomeza no kutugenzura. Kimanuka wari umaze imyaka 3 yararangije kwiga segonderi, ushomeri bumugeze mu ijosi, ashaka n'uwo yajya guhingira aramubura. Nuko yigira inama, ajya gutakambira umubosi wari ufite bara. Bosi amugirira impuhwe, amuha akazi ko kujya abika amafaranga yose ya bara, akajya amuhemba 50,000 ku kwezi. Kimanuka yareba miliyoni zimutambuka imbere, akumva umushahara ahembwa ari muke. Nyuma y'amezi 3 asaba ko bamwongeza. Bosi we icyari kimushishikaje kwari ukugira ngo ateze uwo mwana imbere. Niko kumwongerera umushahara, amukubira 2, biba 100. Mu minsi ikurikiyeho, Kimanuka abona miliyoni ari kwakira zikomeza kwiyongera. Aribwira ati: ubundi kwirirwa ntesha bosi umutwe ngo nanyongerere, ubu sinabyikorera ko ari njye ufite ikigega mu ntoki zanjye. Nuko atangira umushinga wo kujya yihemba kuri twa tumiliyoni abonye. Amaze kugwiza, akora ikizamini rwihishwa, atsindira noneho kujya kuba jera w'uruganda. Bihurana nuko bosi yari yaramenye ubwo buhemu bwa Kimanuka. Bosi amubajije impamvu yamusahuye, Kimana atangira kumutuka bikomeye ngo nasubirane akazi ke, ngo ntabwo ari wowe wenyine utanga akazi. Nuko Kimanuka yiruka nacyo ngo agiye gukora akisumbuye. Ubwo bosi arababara cyane.
Kimanuka mu gihe ari kwishyushya ngo atangire imirimo, bamusaba kuzana ibaruwa y'umukoresha wa nyuma. Asomye uwasinye ku mabwiriza, asanga bose mukuru w'uruganda ari wa bose wamukoreshaga muri bara n'uruganda ari ibye. Kimanuka ariyamirira ati ye baba we, bincikiyeho. Ugomba kunsinyira ni bosi, ugomba kumpa akazi ni bosi, uwangiriye impuhwe ni bosi, uwo nahemukiye ni bosi, uwo natutse nkamwandavuza nkamuhombya nkamushavuza ni bosi, imbere ni bosi, inyuma ni bosi, byose ndabona ari bosi. Ndabigenza nte noneho bavandimwe? Mubyeyi, uri nka bosi wabigenza ute? Mubyeyi, uhuye na Kimanuka wamukorera iki? Bantu bihenuye kubabagiriye neza, nimwisubireho. Bantu mwateye Imana umugongo mukayoboka induruburi z'isi, nimugaruke bwangu mu rwuri, Imana irabategereje. Bavandimwe, turi abana b'Imana, turi mu biganza byayo, ntaho twahungira Imana. Imana iri imbere, iri inyuma, iri impande n'impande. Niyo hagize ushaka gushikuza ngo yigendere, amera nka Kimanuka. Ikiruta rero bavandimwe, ni ukwishyira mu biganza by'Imana, tukayikorera ubutadohoka, tukiciza ibyaha bikora mu jisho, tukabagaragu beza batihenura, tukayoboka ingoma yayo y'ukuri, kuko ingoma y'Imana niyo yonyine itagira iherezo. Turi mu biganza by'Imana. Mwari kumwe na Padiri Masumbuko Ladislas, umurezi mu iseminari nto ya Mutagatifu Aloyizi, Diyosezi ya Cyangugu. Ndandukanya na Yesu ubuzima bwanjye, ibyago agahinda ibitoteza inzara ubukene imitego hoya ibyo byose ntajya mungabanya ndi kumwe na Yesu, koko Yesu ni muzima.